Rwari urugendo rutoroshye, twaturutse kure, tugeze ahantu tuhasanze umugabo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti zacu, hano kuri YouTube channel twebwe twitwa Bozize TV, dukora ibyegeranyo, dukora inkuru, tukanazamura impano, tukavumbura impano zanze kugaragara. Mu rugendo rutoroshye twavuye i Kigali, turamanuka, tumanuka Kamonyi, turamanuka tugera i Muhanga, turamanuka tugera mu murenge wa Nyamabuye, aho bita muri Sinyora, tuhasanze umugabo. Amazina yawe mugabo witwa nde? Banyita Anicet Nzabarinda. Nzabarinda Anicet. Izina ry'ubuhanzi witwa nde? Banyita izina ry'ubuhanzi, banyita Anicet nyine. Anicet ku izina ry'ubuhanzi. Anicet, ufite impano, ubanza ukore mu mujyi gatoya ubereke Abanyarwanda ko harimo nawe ufite. Kubita umuduri wawe gatoya twumve. Mwami irigamana uri rubasha nta kirazina kimwe Yesu we cyatunanira, ntacyo bidatorera Mana Uwiteka Mana, genda imbere Mana ugenda inyuma, wambaje izina rya Yesu, haleluya, amen amena. Mu basore Mana, mu baririmbyi korari umucyo ishiga mu gitondo Mana uri rubasha, nta kibazo na kimwe cyatunanira, nta kibazo na kimwe cyatunanira. Yego Anicet, urakoze cyane gukora mu murya, kwikora mu mutana, ukibwira abateneza. Amen amen. Anicet, iyi mpano tubwire ukuntu mu by'ukuri yatangiye. Ese iyi mpano yatangiye ute? Iyi mpano nayitangiye, abakuru nibo banyigishije, umusaza arigendera, ubwo hagiyeho umukuru wanjye bitaga Ndarihoranye, niwe watwigishije mbese nyine umutoya wapije kucuharanga. Anicet, twebwe turi Bozize TV, dukora ku isheni ya YouTube, dukora ibyegeranyo, tukavumbura impano. Iyi mpano yawe Abanyarwanda baraza kujya bagukurikira, Abanyarwanda bakurebe, barebe impano zawe, tugiye kujya dutwarana impano nyinshi. None se Anicet, mu by'ukuri ubwo ngubwo iyi mpano watangiye ryari? Natangiye 2013. 2013, ubu ngubu turi 2023. Anicet mu ntara y'Amajyepfo amaze imyaka yose 10 ari mu nganzo, akora umuziki, akora indirimbo. Anicet, Abanyarwanda bakubita akandi kari mu gatoya, Abanyarwanda akandi kantu gatoya k'akabiti, abo ni Abanyarwanda. Umurwa muri yeye muretse ukabareba, Rwanda, Rwanda yacu, mama Rwanda nziza, mami kwabyituhetse mubyeyi waturinze wacu ni muri Rwanda turabogeye, yewe gihugu cyatubyaye, rwego Rwanda yacu kagaraba, Rwanda yacu kagaraba. Turashima muzehe wacu Paul Kagame, inkingi y'u Rwanda, yatuvanye mu icuraburindi atosherabona, atutuza ku midugudu yirengeye, uraye ntwari z'u Rwanda, Rwanda nziza, mami kwabyituhetse mubyeyi waturize iwacu ni muri Rwanda turabogeye, igihugu cyatubyaye, rwego Rwanda yacu wararaye kagarama. Mama tugeze kwa Rukarenga, ariya ni kwa Musenga, ku ikubitiro y'imanze, manze ya mwiza, dore abakobwa b'iwacu barakina bakaberwa iyo bambaye inkingi, Rwanda yacu kagarama, Rwanda nziza, mami ngwabyituhetse mubyeyi watureze wacu ni muri Rwanda turakojejeje, igihugu cyatubyaye, rwego Rwanda yacu kagarama. Uragira uti Rwanda yacu, Rwanda rwiza, Rwanda rw'imisozi igihumbi, nayo ni indirimbo nziza utuye Abanyarwanda. Iyi ndirimbo Anicet, iyi ndirimbo birumvikana ko ari nziza. Iyo ujya kuyihanga iyi ndirimbo byatangiye gute? Bwira Abanyarwanda badukurikiye hano kuri Bozize TV. Nayitangiyeho mbese tunayitangiye iyo ndirimbo, nayitangiye igihugu cyacu muzehe akimaze kugifata. Iyi ni indirimbo, mu by'ukuri ni indirimbo ijyanye no kwibohora. Rwanda twaribohoye, ubu tuhanga indirimbo nziza nk'iyi ngiyi. Cyane. Anicet. Namu namu. Twebwe turi Bozize TV. Ngo turi bande? Bozize TV. Tubwirire Abanyarwanda bakore subscribe, bakore share, like na comment. Anicet, reka tugushimire cyane, tuzakomeza kandi turazakomeza mu kanya. Murakoze.